Okay, nkaba nongeye kuguha ikaze kuri YouTube channel ibagezaho amakuru y'ibyamamare n'ayandi menshi atandukanye. Mu minsi yashize, wa mugabo muzi w'umukire wa mbere ku isi, Elon Musk, yari yasohoye telefone nziza cyane, telefone y'igitangaza. Si ibyo gusa kandi, yahise asohora n'icyo twakwita nka microchip Neuralink. Neuralink ni akantu kameze nka memory cards, ariko ko kararenze cyane, gateye ukwaho, kuko ni aka pièce bagushyira hafi y'ubwonko, kagahita gakontorora ibyo ukora, ibyo ntabwo byose kabakora, kuko rero ufite imbaraga zo gukontorora ikintu ureba, kagakontorora ubwonko n'ibyo utekereza, kuko ugafite ubushobozi bwo gukora ibintu byinshi cyane. Iyi Neuralink cyangwa se microchip, iyo bayigushize ku bwonko, icyo bagasetinzemo nicyo gakurikiza. Ntabwo wirirwa ujya kwiga, ujya mu ishuri, oya, aka ko kagufasha ikintu cyose ugahita ukiminuza, ugahita ukimenya udakandagiye mu ishuri ako kanya. Icyiza cy'iyi Neuralink ni uko iyo ufite ya telefone y'igitangaza ya Tesla Model Pi, urabihuza cyane, urabihuza. Dore nguku bya bimenyetso za 63, dore byasohoye, ahubwo nuko mutabizi. Icyo tubashishikariza, mwitondere iyi Neuralink yaje, kuko kirimo bya bimenyetso bya 666. Muri kubibona ko byatangiye, ahubwo ntitwabimenya. Iyo umukire Elon Musk ashaka intumbero ye, ashaka kugira ngo nta n'umuntu n'umwe, nta muntu n'umwe mu kinyejana cyangwa se ibinyejana bigiye kuza, nta muntu n'umwe uzaba agipfa. Ubu ngubu byose abifite mu kuboko kwiwe, kuko afite ububasha bwo kwica akanakiza. Rero uyu mugabo Elon Musk, ikintu atangije sinzi ko ari simusiga. Ubu ngubu yatangiye gukoreshwa iyi Neuralink. Ziranatandukanye, hari n'ako bakwinjiza mu maraso kakagukontorora, bakanyuza hafi y'ikiganza kakagukontorora. Iyi Neuralink rero yo, iyo uyifite, iyo unafite na ya telefone ya Tesla Model Pi, iyi Neuralink ikora nka WiFi. Ubwo tuvuge ko uba wifitemo WiFi mu maraso yawe, ibintu byose baragukontorora neza, ibyo ukora, aho uba, byose baragukontorora, ku buryo bashobora kuvuga bati: "Jya aha ngaha", ukajya aha, cyangwa se ipfa, ugapfa. Ibi rero ni ukubyitondera. Tekinoloji pe ni nziza, ariko ibi bintu bitangiye kuza byo sinzi niba turabicika. Ariko icyo nkushishikariza ni ugukanda subscribe, tugakomeza tukabana, kugira ngo andi makuru tutazajya tutohoza ajye akugeraho ku gihe. Rwose ibintu ni ukwitondera ibintu byanditse. Cawu cawu, murakoze.